akosuko ko mwenema uramahoro koko ubukoko ibyumweru bibiri byose bishize telefone yawe nayiriho naza amakuru yawe utanabaza abantu ukuntu bameze ubukoko ahurura tekereze uribaza ko tubayeho basi nta nubwo ugira amakenga ngo tubaze uko tumeze umva nkuhangayikiye Imana yanjye ubuse ubukoko nzamenya uko umerewe yahise agenda we umva nsukira bira bishingwe byo mu mufuka wa kirojana suka washano wese ubwibyo ngibyo abayonje wa undi yazanye jo siwagaruye arongera zanone none yere hahinduye muri roge wacecetse ko yambwiye ngo noneho ngo nta rufunguzo ngo uriya mukobwa yabaye gusigerwa icyumba cye ngo noneho ngo ariho tujya namwese urufunguzo ngo rw'icyumba cyawe ngajyana washaka kujyana abo bagabo akona ni so nagira nambwiye nti narwo kandi uzikonza hano uburi namwana narwo ngo noneho rero ngo ubwo ngo reka tujye mu cyabashyitsi n'ubundi mwese ngo muri icyo usanzwe uraramo ariko ndamubwira ntumva birandambiye biranyobeye akajagaru kuzana witwa ngo waje kuhasigara icyo ngiye gukora niki nagunjiza no muntu ngusubwo nawe kuri agacucu kuki ibyo byose utamumagaye ngo ubimbwire nako naguhamagaye nta gihe wasanze naguhamagaye nk'inshurenye none siyo naranyandikiye message ukambwira ukareba ukuntu mpita nzanga ngo nzibihekane byose nje no kwandika gute kandi ari nakubwira ngo bagiye ngo mu cyumba ubwo zari mbyekane sekusha ahubwo umva ariko nabaye intwari nagiye mu cyumba mamagara imana Uwiteka tabara urugo uyu mugore nubwo namuzi ndengera ku bwanjye umukozi wa narasenze abaturanye hafi guhurura ariko icyo gikombe mbana Imana irakindengeje aramusora burati mba nisohoke urana umusazi basanje hano aragenda ubwo rero munsi agwamagara yari yazanye abo kurara babiri ariko nuno nubwo namukurangire ngo yari yohereje ndi mandwa ingwizi mu sigarire kuru ngende kugira narume ariko mpangana nuko abana bazaje barya bakamera neza nibabone wenda nayo mabi nubwo ari bato ariko babibona byo kuza kangubwira umbabare mu gihe mba nahari ujye umbabare ucungura urugo ariko ujye umbabare uriya mugore mbabarira ujye umufatira imyanzuro nk'aho ari uri kuri uru rugo icyo ni cyo kikubwira ribaze nakari yikururuka ukwe kururuka se ugira utuntu tumeze nk'utwo bakecuru bazena nibi umwana akora 40 Israelese bebe umva reka mbwire ubu kuva aho bwakere wanzanira iki muzanira iki narakubyaye wagomba kunzanira icyayi nako kimwe wowe nako nakumvaga nakagashwiri wakoze iki umva ukuntu ni bebeje azi ari bebe tungaye kubera kunanirana kwawe ariko ndi umuntu mwiza naguhaye nahura ugihora wibwa kuri uruguru rurimo kubera imipango yanjye ubyiru byo kwizanisha ngo umuntu mwiza ntabwo igifu kibisi ugiye ushobaye no gupanga ntabwo ushobaye gukora wowe cyo kwera akenge ko kwamayeri uragafite nago nera namagambo nari nukomeza gusakuza ndagusohora nsohora ariko mu rugo rwanjye ko njye nanabikora we tukagenda twese tukaba tujya kuguyerana mu muhanda ugira umwanda buriya kari agakobwa kanyu kazi ukuntu hari ahantu hasa nta mazi wararanye nayo nta bidobo byawe masi yuhabwa ibintu by'ibirayi ibijumba byabuze nizere ko arayo kuguna urashonje nguguna ngende urashonje nako abigereza we nibirayi bibisi wabira uzi izina nzaguhimba wowe izina rya mushira wabona nsakagira ngo ndanezerewe gashira nkuko washicike uko nayo shiha mushiha nini umva ngubwire rero si burana nawe kandi dore ukumbuye igiti cyanjye Kumbuye ko mukupita imwe naguhaye ejo ndi hano zandobazo mu masura zibagiwe nongere
ari byo bigucisha wagiye ngo ndagutinye sha bitabaye nuko nyine amaraso atari amazi naho ubundi ari amazi bubye njye nacyo pfana nako kujya kuvuga nakuniga urukumva ubundi nkitabaribe uri mu najyana nyina mwabwira ni mushiha na munangu gutukana mu ruhame ni icyo ibijyana ziba ni mbese waramuguze waramuguze abamuguraga ari musaza wawe wari urimo hari musaza wawe wohereje ngo ajye kumugura nanjye ngomba kukwihinduka kuko waranyihinduse wa munsi wa ndashaka imikino ni nkwe shaka indese nareko nahita bi uratanye hey hey ati bikinge ratakora te kunda kuzi kuvuga neza Nakugeje induri birenge ndakwemye niba nakintu mabyirirwa urabwirirwa uyu munsi ba nibaza ibiza kuhubihaha umuntu ari kuzagera rya kuri isi ntaho usibye abana bawe kuva wangeza ha wigeze uhabona mabuje wigeze none bangira icyizere ba mu rugo bangeze nta cyizere ahubwo waje mu rugo rurimo ibibazo nawe niko akunda imana nyine irebere imbwa itagera yego imana irankunda kuko njye nanayibuka no urashaka kurya yego mushi ndabishaka nkuzanira ibiryo ma kanze kanu mpamvu utabyibuha ni ukube nakuzaniye ibiryo ushaka kurya kwanza ngo njye ngo nafashe icyuma wowe urimo uraza kungera njye singira iyo mico sinzi ku bintu by'ibirara urabizi ko ndi umwana mwiza ntacyo wirengagije uretse umutima mubi wanteye nakubwiye ngo witwa mushiha wowe ibyo birakureba kirara wowe uri kirara ntakibazo ngo ndi kirara kuko gafatwe wibye ndafata ibikiza kanigende wiruka uhagaze aho ngaho hanyuma nimara gufata wowe ukapfatana bwe fata nyine sinongere kubona icyatsi na kimwe hari nukirangiza hari ari ibiryo nagutegura uratinda yambwe warayibonye Tommy irabimira uri cyurya kandi nsabuze nangiye koga ndeka koge intuza ajya hagaze nyenoga kabiri ku munsi uragira ngo gusa tatu zigeze na rogo uragira ngo ugende gute ari ku mana yanjye aho kurodi niki wa munyeshyari ngende umunyeshyari ngende umunyeshyari naho bita kagafundo nyine bene nagafundo ako gatwe kawe nka kamanyo naho bita muhibye yo wanga ngiryo Dawidi yakubise Goliath ubwo bugambo bwo muri bibiliya navuye ngo nuzonya kugombira ngiye wowe na bibiliya ziri ko ngenda yise niyi mbeshejeho ndatumye imigisha y'Imana igera Yeko, uhageze ngo uzakera. Yendo harure hari. Nibi kubuza kunuka nka gasekurume. Ko kameze. Kano kirengira mbwa. Nakumvishe nakuba ndi hano kuko kuvuga ndakubaza mu mugerekeranye cyane rero ubushize bw'isoni bwanjye ndabaye nabibwira pe ubu se rebe igenda komangiye paka wanze kunyingurira naheze inyuma erega niba uzashaka ukuntu bigenze ugurira indi honi siko njya numva kuko iho ni ryari rivuga nk'iryigare ari igare rero rikunda kuzana rije gutereta hakuri yumva we shaurirwa none uragira ngo nkumve ubundi ngufashe iki kuranga hawo nje kureba kuri kandi umubwire naso ngiye kumpamagara kuri Korodina yarambwiye ngo nkwijyame mu bana dekeneye kumva mu matwi yurimo umuntu ngo niba kwifuriza ibintu byo gupfa sinzi ukuntu mwapfanye ngo arakwiyamye yarambwiye ngo hano sinzakubona uzana ushaka abantu babizi ko mwari muziranye ngo ubabwire ngo Korodina ni mu kiziranye none ubwo wowe bigize gute Korodina mushaka iki ahubwo
uje gushyirwa n'imyenda yenzanye n'imyenda yenzanye mabuza kandi umumbirire yuko naso nje kumamagara nimba mwa icyuya cy'imbaga nimba ramazi turushe nje sinzi nitaba yangu ukuntu yamamagaye nimba mwa ibiki wanyangwa mwa nimba ramazi turushe nimba ari icyuya cy'ingaga sinzi byangu kuko ukuntu yamamagaye nje numvishe nta n'ikinyabupfura ye usibye ugugora ariya korodina nta bindi biyo bya bwenge no ubugora nyine ubugora se butazaganye n'igika nitara wabinywe wowe urabizi nge sarize namwe aho darubgusa nk'umuntu utarageze ikintu na kimwe usibye amazi nkwa cyangwa ubujyaho ninjya kunywa ngo amagare nkubwi umva ye nyiramanu ngiye ku nige kintu cyaje kuzaba aho wibagiye ko nkunze ibyo unwa ndabize yangiye bagiwe kunze wowe ushaka abantu bakwibuke wibutse abantu kugiku kugahato bagukumbure kugahato hano muri urugo nta muntu numwe ugukumbuye nta muntu numwe ugukeneye nta n'umuntu numwe ukuzi ma sigara mu rugo rwanjye kandi mu bantu babarizwa hasi naguhari nyine nyonga wese wa hano ahamura amagambo ndi wawe nataye urugo rw'abandi kubera abakozi kweri mana yanjye fasha kubane nanjye byibura ndiye ko nakora ikintu kizima kuba nasiga abana b'abandi basigiye bari abakozi nabonye bameze kuriya ko wazambabarira oya kanshaka ikintu nakora nk'umuntu mukuru pe gusa mana yanjye kubane nanjye urabizi ko bari abakobwa kubihanganira bingora ariko nshyiramo umutima ukomeye kuko Cynthia yambaniye neza Cynthia ni umuvandimwe kuri njye ariko ntabwo byari bikwiye ko nasiga abana kubera abakozi pe wi anje biteze umeze neza ufite akanya se sha ni amahoro ariko nyine nashaka ko tuganira ndumva ntameze neza ndumva nyine umuntu nyine wanganiriza pe kuri bya bindi bya Cynthia sha byancanze pe none nananiwe kubifatira umwanzuro simubeze bawungira inama nuko Imana urabizi Cynthia na Nisa twaramubuze nimero nicamo abana be bari hariya murumuna we ntaba hari yansigiye inshingano zo kumurebera urugo narwo ndarutaye kubera abakozi nshya ndumva umutima wanjye udatuje pe ndumva uri kundya nayoboye ikintu nakora simubeze ndabyumva ariko se nanone nkavuga Cynthia yambere muvandimwe nta kiumva yaranyize yarambwira ati ngusigiye abana banjye none kuko nta bana be koko ni ukuri pe nge ndabona ngiye gufata umwanzuro mwemera mwihangana umva ibyo bazankorera byose nzihangana ariko no gutura urugo rw'undi mwana gusa nyine nari mfite abantu banegereje mu rugo reka ngende mfate n'akanya mbitekerezeho ewa ubwo nimfata umwanzuro ubwo nyine nanjye gusa ndumva umutima wanjye urimo urankomfirima ko ngomba gusubirayo pe ariko reka ngende mfate akanya mbitekerezeho kuko ni urugamba sheri ni urugamba kuko hari abakobwa nimba nutwasamutwe sinzi ibyari byo ni amashitani ariko nyine nakundi ubwo ngiye kwiyemeza guhangana nawe cya merci rero kangende sawa nari magaze ku ruhande mbana guhamagara nago bunyumva n'uburyo kigendesha tugwaruri ubundi gukora isuku muri yanjye nagwanya imvaga aho wumve nsi akiragendunye n'icyo kintu kibona kimwe n'icyo kintu kibona ikibuno cyangwa kikarisa ntabwo ubona se ko ari ikibuno iyo ntumye n'icyo kintu kibona se fata mwese ndacyanika gute iki kintu byo hagaze genda ugifate ukigire gutyo ku mugozi kugira kiwe kiva mu mwuka sefata kibuno asiguri mu cyane ka gutari ubusi genda ufate ucyanike gutyo urabona kitari byo ku mugozi kibuno sigenda
iki kintu toka shitani mise na byayi we sha we wananje nago ntangira ndaza kuyaguha abuze bibazo umuntu abari gucoma we muri Kigali uzi ko umfite ikibuno mu ntoki mu ngiye kwanika bari bwamba ikibuno nyine yego sha ndwanaho umwana w'uwacu ndwanaho nanye mpfuye Kigali bama ibibuno noneho byabo ndwanaho twere kuvuga menshi ndakwamagara yasohotse mvuye kuyohereza sawa bavugirije wiriwe meze te mu ayo wendare mshano muye naryo bavugiri noneho mba hano ikigari numva sene nakubwiye ko akazi ko mugona karetse na hantu mba nyine kugira ngo mbone uko nikorera ariko hari vampire rw'umukobwa amaye ikintu ngo ni ikibuno ikimuno ngo nicyo ngo ari bwambare ngo ni nyanike mva we ubu numwe nimba ari bye kuzima nimba ari amagene tubana nayo Mbaza aku Claude ubigena guhereye ngo ugiye kunyanikira ikibuno wari uri kuri telefone gusa cyacyado ase umaze guhaga umaze gukora iki akazi urumva waragahaze meresa han umva ngubwe nimba wahaza akazi ubimbwire sawa no konya na mashitani Kacyongera mu kindi vuga ngo ashaka amabuno atagira umva ariko ngimbe soze ko cyagiye nyine buri gihe yancozaga anagiye naje ngo Claudine yari kuburi he akagira umushiho ugiye unyita umushiho urani we mushiho kare ni kama mama wa kumushiho icyenda ntamahera zayabona vuga akagira uko kajya ni kibuno cye biri inyonga se si wabibonye nibibabe bewa kuno kigenda kimeze arakwikiye kandi ari inyonga ubaye iki namabuno ya gutese semi
wikomeza gutaya matotoro aho ngo namacandwe hano haba imbata cyangwa haba inkoko karizo zijyana zita matotoro kandi reka nkubwire wagikobwa bo wakicucu ahubwo uzukuru urugo ry'umwe biturushye kuri wa munwa w'usongo ariko ndaguhonda ndaguhanda wamanjwe we umuntu arirwa ari umuraza wo muya no munda bagore bafite inda y'umusamusamu niko bamera umva we njayaka njye wanenda wanenda Efaji. Muka jumenye. Aki jiruku. This Derek again.